Ni uko cyane cyane bashyira imbere amafaranga, ariko wowe ukaza ushyira imbere gusenga. Bakagukubita amasengesho y'iminsi 40, ariko buri munsi ukaba ugomba gutura. Uraturira kwande? Ni ko wabaye umuyobozi. Ayo mafaranga akora iki? Ntabwo ubizi rimwe na rimwe. N'iyo hari umuntu ubizi, bamutegeka ko nta kintu agomba kuvuga, nta kintu agomba gutangaza ku byerekeranye n'ayo maturo aba yinjiye. Muri make rero, nuko navuga idini. Kuyobera mu idini rero ni ibintu byoroshye cyane, byoroshye cyane, kubera ko urumva icya mbere uwarishinze agamije inyungu, afite action plan, ariko wowe ntabwo ayikwereka. Ariko wowe iyo uje mu idini uza witwa ko uje gusenga, noneho nyuma na gatoya ukazasanga wa muyobozi w'idini arakujyana hano, hariya na hariya, kubera ko niko abishaka, niwo murongo afite. Basiga bavuga ngo niyo vision ye, nawe ukaza uti ndi muri vision ya runaka ngo afite.